nkuko byumvise tumaze kwinjira mu mwanya w'umutumirwa w'umunsi. Nge ndi Epa Ndungutse. Uyu munsi umutumirwa wacu ni Dr. Claire Karekezi, akaba ari umunyarwandakazi wa mbere ubaga ubwonko. Ni ibintu yize mu bihugu bitandukanye byo hanze y'u Rwanda, harimo igihugu cya Maroc. Mbere yo kujya kwiga hanze ibijyanye no kubaga ubwonko, yize amashuri abanza hano mu mujyi wa Kigali, amashuri yisumbuye yiga muri Notre Dame de Cito, ndetse yakomereza muri College Saint André I Nyamirambo aho yize imibare n'ubugenge, nyuma aza gukomereza muri Kaminuza y'u Rwanda mu ishami ry'ubuvuzi. Docteur, tuguha ikaze muri iki kiganiro. Urakoze cyane Epa kuntumira muri iki kiganiro, nishimiye kuba ndi kumwe namwe kuri uyu munsi. Hanyuma ubu rero ni wowe munyarwandakazi wa mbere kandi wenyine ubaga ubwonko ndetse n'umugongo, ibi bivuze iki kuri wowe? Mu byukuri ntangira uru rugendo ntago nigize ntekereza ko ruzarangira nkisanga ni njye munyarwandakazi wa mbere ubimburiye abandi muri iri shami ryo kubaga ubwonko ndetse n'umugongo, ndetse nkarangiza nsanga ari njye njyenyine rukumbi. Natangiye nkurikiye indoto nagize ntangira kwiga ishami ry'ubuvuzi, aho naje kugira amahirwe yo kubona ababikora ibyo kubaga ubwonko, nuko bantera gushaka kubikora. Nuko rero ubwo numvaga njyewe kurangiza kwanjye nzarangiza nkaza gutera inkunga abandi bagabo basanzwe babikora, ariko sinigeze ntekereza ko nzisanga ari njye munyarwandakazi wa mbere koko ubimburiye abandi. Gusa ikigaragara nuko muri rusange iyo nsubije amaso inyuma usanga koko abakobwa bakiri inyuma muri iri shami, cyane cyane mu kubaga, ndetse ushyizeho akarusho mu kubaga ubwonko cyangwa umugongo. Ntabwo ari mu Rwanda gusa, ntabwo ni njye njyenyine wa mbere ugiye ubimburira abandi mu bihugu byose. Abandi bategarugori cyangwa bari nagiye mpura nabo usanga aribo ba mbere bagiye baba ba mbere mu bihugu byabo. Urugero nkunze gutanga cyane ni nko mu gihugu cya Amerika, tuzi ko giteye imbere cyane, aho usanga bafite abaganga bize kubaga ubwonko n'umugongo bagera ku 300,000 birenga, ariko ugasanga bafite abagore 200,000 gusa, ni 5%. Iyo mibare iracyari hasi cyane, haracyari byinshi byo gukorwa, ariko nibyo kwishimirwa. Ahangana kwibaza ubundi ukiri muto mu by'ukuri wibonaga uri kuri uru rwego? Naba nkubeshye, ntago nigize mbitekereza, gusa nakuze nkunda bya science. Bishobora kuba byaranteguye, burya hari ibintu umuntu agenda ahitamo ariko bikaba nka ibyo twita destin, bigasa nkaho bitegura amahirwe yawe cyangwa inzira yawe izakurikiraho. Burya rero ni byiza kwitegura umuntu akiri mutoya, kuko ibyo ngibyo nagiye mbibona cyane mu rugendo rwanjye. Buri kintu cyose nagiye mpitamo gifite uko cyagenda kikingirira akamaro ku yindi ntera nagengeraho. Reka wenda tubihere inyuma, mu mashuri yisumbuye urangije icyiciro rusange uhisemo kujya mu masiyanse, ni ibintu n'ubundi ntiugiye kureba ku mibare na hano mu gihugu abakobwa baracyari bake mu kwiga ibijyanye na siyanse, noneho wanajya muri iyo myaka wabijyaga mu mwarimu kiri bake cyane, ibe n'ubu hari kubera ubukangurambaga bwagiye bukorwa, umukobwa yereka ko ashobowe, umwari utangiye kugenda uzamuka, ariko icyo gihe bari bake cyane. Ushobora no kumva ushobora gusanga nko mu ishuri mwarigaga muri bangahe? Batarenze batanu. Mu by'ukuri ni iki cyatumye uhitamo kwango njye ngiye kwiga amasiyanse? Njyewe icyatumye mpitamo kujya kwiga amasiyanse ni byo koko urabivuze, iyo ugerageje gutekereza ntekereza ko abakobwa bashobora kuba babikunda, ariko hakazamo ako kantu ko gusa nk'aho bitinye. Njye rero numvise mbikunze, gusa nza kugira amahirwe ababyeyi banjye baranyemerera nabyiga, kuko usanga nanone ababyeyi benshi bagihitiramo abana amashami biga mu mashuri yisumbuye. Kandi ntekereza ko mu mashuri yisumbuye niho umuntu atangira ategura icyo azaba. Nuvuga ngo iyo utize ishami rijyanye n'icyo ushaka wifuza kuzageraho mu myaka izakurikira, nk'iyo ntiga imibare cyangwa sinige biochimie tuvuge, nta kuntu nari kuzabasha kwinjira mu ishami ry'ubuvuzi, kuko akenshi usanga barebera muri ayo mashami. Ni ukuvuga ngo bitegurwa bikiri mu mashuri yisumbuye. Harimo ubushake bw'umuntu, ariko hakabamo no gutera inkunga kuva ku babyeyi ndetse n'abarimu. Ntekereza ko wenda ari byo tubona bigenda bihinduka, kuko iyo utangiye kureba ko abantu batangiye kubivuga, abarimu bashishikariza abana, none ugasanga wa mubare warazamutse. Si ukuvuga ko abakobwa icyo gihe babitinyaga, bashobora kuba barabikundaga, ariko haraburaga wenda nk'ako kantu k'abantu basa nk'ababasunika
se mwabikora kandi mwabishobora. Ubwo rero navuga ko habayeho uruhare rwanjye rwo kumva ko mbikunze kandi mbishaka, ariko haza kuzaho uruhare rw'ababyeyi n'abarimu banshyigikiye. Ese wowe ni iki cyari cyarabigukundishije kumva ko wajya mu mashami ya siyansi? Nanjye usubije inyuma ntago mbibona, ariko gusa nakuze nkunda gukoresha utuntu, nari nka ibyapfuye, ibyuma byapfuye mu rugo akaba ari njye uri kubikora, ariko nakunze nsinda imibare cyane n'ubundi no mu mashuri yisumbuye nza kugira ndetse no kujijinganyaho gati ya nkavuga se nakiga imibare cyangwa nakiga biochimi, ariko nza gusanga navuga nti buriya nize imibare kuko naho mwigamo biology na chimie buriya nshobora kubigira byose, nshobora kumetriza imibare nka metriza physique ndetse na biology na chimie, no gusanga ufite ouverture iram nini ishobora kuguha guhitamo ibintu byinshi kandi ubwo ko gutinya imibare nako kukavaho shiduka nagiye mu mibare kandi nkayikunda nkayitsinda. Ibyo rero byatumye nkomeza no gutsinda n'ahandi hose. Yego, urazamutse noneho ugeze muri kaminuza, ugiye muri kaminuza y'u Rwanda i Huye, ugiye mu bijyanye n'ubuvuzi. Birashoboka ko washoboraga no kujya mu bindi kubera ko n'undi wari wize imibare, wari wize mate physique, ariko noneho ujya mu buvuzi. Nuko ariyo faculté bari baguhitiyemo, nuko ari bwo bushake bwawe, ari cyo washakaga kwiga cyangwa? Kuva kera nashatse kuba umuganga. Nkiri umwana mutoya numvaga ko nzakura nkaba umuganga. Gusa icyo kibazo bakunze kukimbaza, nanjye ndashakishakira igisubizo gusa sinakibona. Nkavuga ni iki cyanteye motivasiyo yo gushaka kwiga ubuvuzi? Gusa nakuze nshaka kwiga ubuvuzi. N'ikintu cyagiye kigaragara nuko namaze muri iyo minsi mike ya muri economic, ariko byanga nkajya muri math physique. Nubwo najya muri math physique nashoboraga kujya kwiga imibare cyangwa nkajya kwiga muri physique, ariko still ngeze ubutane naravuze ndashaka kwiga ubuvuzi. Nibwo nasabye imbere y'ibindi byose kuko barebera ku manota n'amashami wavuyemo, nari nujuje ibyangombwa byasabagwa. Ubwo rero iryo shami ndaribona nk'uko naryifuzaga. Uraribona, uraryiga, ya myaka bajya bavuga ngo ni myinshi cyane, itandatu yose urayiga hariya ibutare, urarangiza ukoraho, ariko noneho ujya no kwispecializa rero. Ujya kwiga ibijyanye n'ibi byo kubaga ubwonko ndetse n'umugongo. Yego, ni ibintu ku bakobwa nkuko anagiye utanga ingero no hanze no muri Amerika baracyari bake, ntabwo ari benshi babirimo. Ahangaha uri uwa mbere, uri wewe wenyine kugeza amagingo aya. Byo ni iki cyatumye ushaka kujya muri iri shami? Kuko n'abagabo hano mu Rwanda si benshi bari muri bizi ibi ngibi. Ni iki cyatumye uhitamo noneho iri shami? Wenda harimo abantu biga ubuvuzi banyumva kurushaho. Iyo uri kwiga ubuvuzi hari imyaka ya mbere iyo bita basic sciences, mwiga ibya science muri rusange. Haba harimo imibare, harimo za chimie na za biology. Noneho uko mugeze mu wa kabiri cyangwa mu wa gatatu mutangira gukora part bita clinique. Clinique rero mutangira kujya kureba abarwayi mu bitaro, mutangira kugira iyo contact ya mbere n'abarwayi, mukareba uko mubakunze, uko mubafasha, uko babafasha, uko babavura, uko muzamuka mugenda mugira ubumenyi burusheho. Noneho ntekereza ko kanini nako nabibonye ahantu henshi, ni muri iyo myaka, wenda mu myaka nk'imyaka ibiri ya nyuma, umuntu wiga ubuganga atangira gutekereza ku cyazaba. Muri uko gutekereza ku cyo uzaba, hari ibintu by'ingenzi bigenda bigufasha. Hari ndetse n'abarangiza bataramenya icyo bazaba, ariko hari abantu benshi barangiza baramaze kumenya icyo bazaba. Of course nyuma yaho hazamo ibintu byinshi, amahirwe yo kubonera niba wakiga iryo shami, niba rihari mu gihugu. Harimo factor nyinshi ziza kuzamo nyuma, ariko kwidentifiye icyo kintu ushaka kuba bikunze kuba mu myaka wenda nko mu myaka ibiri mbere y'uko urangiza. Muri iyo myaka ibiri rero mbere y'uko ndangiza, hambayeho ikintu ntekereza ko kigomba kuba wenda kubana bose bigana n'amashami y'ubuvuzi cyangwa bigana ibindi bintu, icyo nakita exposure cyangwa kugira kubasha kurebera umuntu wenda runaka ukora ibintu kugira ngo uzabashe kubihitamo. Ni byiza gutembera cyangwa kuzenguruka nko gukora massage, harimo abantu bakwinspira. Inspiration rero niyo yambayeho. Nabashije gukora stage hanze icyo gihe muri kaminuza barabitwemereraga, hari ikintu twaguranaga abanyeshuri, umunyeshuri wacu akaba yajya hanze, undi munyeshuri wo mu gihugu runaka akaba yaza, mugasa nk'abahinduranyije umwanya, noneho bikaguha amahirwe yo kubona cyangwa gukurikira umwarimu runaka nko mu gihe cy'ukwezi. Nabashije rero kujya mu gihugu cya Suwede, nabwo sinzi ukuntu numvaga ngiye kuri njyewe, ni bwa mbere nari
nari ngiye hanze byari gutembera kurushaho, ndetse nari nanabyoroheje mvuga nti nzanye n'isabire kujya muri radiyoloji kugira ngo nzabashe kwitemberera. Ariko akaba hari mu gihe cy'ubushyuhe i Burayi, rero mu gihe cy'ubushyuhe amashami menshi arafunga, aya yoroheje hagasigara amashami akomeye cyane cyane nka za neurochirurgie cyangwa andi mashami nka za urgence ziguma zikora, kuko abantu bahora binjira mu bitaro baza kumbwira ko ishami rya neurochirurgie ari ryo rifunguye muri icyo gihe, ko ariho bambonera umwanya. Nuko nabigiyemo mu by'ukuri sinari nabihisemo, mba mbigiyemo. Rero uwo mushefu waho aranyemerera, umushefu ntago nzamwibagirwa, ni umugabo w'umusaza witwa Jan Hillman wari ukuriye iryo shami rya neurosurgery ku bitaro bya Linköping muri Sweden. Turaneshanja ama email arambwira ati uzaze muri department yanjye. Bwa mbere ngiyeyo nsanga nawe yagiye muri vacances, ahubwo mbanza no gutakara iminsi mikeya. Barambwira ngo azaza mu cyumweru kizakurikiraho. Ngerageza gukurikira abandi, harimo ikibazo cy'ururimi kuko nubwo bavuga icyongereza abarwayi benshi bavuga mu giswedwa, kugira ngo mbakurikire mbashe kumenya ibyo byari exposure yanjye ya mbere, numva ibyo bari gukora n'ibyo barimo, nkabona ntabyumva neza. Ariko nyuma y'icyumweru araza. Icyo cyumweru rero cyabaye impinduka mu buzima bwanjye. Tukibonana, tukihuza amaso, habayemo ikintu navuga simbizi ukuntu bakita, ni nka kuho twarahujije. Ati ni wo wa mwana w'umunyeshuri wavuye mu Rwanda? Nti ngewe. Ati umaze kubona ibiki, wagiye he na hehe? Nti by'ukuri ntaho ndagira. Ati tugomba kujyana mu ibagiro. Niwe muntu wa mbere rero wanjyanye mu ibagiro, ndetse yari umwarimu ukomeye cyane, abantu bubaha, kandi urumva ko kuri iyo department. Ariko yaracishije bugufi. Icyo kiri mu byagiye bimarika mu rugendo rwanjye, ni ukuvuga guhura nabo barimu ubona bagize kure ariko bashyize ibirenge hasi, bacishije bugufi kandi bari accessible. Numva ko ari karite z'umwarimu umuntu yifuza kuba yakurikira. Icyo kintu hari afite cyo kwicisha bugufi niyo accessibility yatumye njyewe umwana wavuye mu Rwanda mbasha no kumwigira no gutangira kuganira nawe, byaramaritse cyane. Aranjyana, anjyana mu ibagiro, aturambara, hari ukuntu bambara iyo kubera ko aho umurwayi bamubagira bagera bakamutwikira mu buryo butanduye, ariko navuga muri sterile. Hari ukuntu rero twambara imyambaro ndetse ibibitse mu buryo butanduye, iyo kugira ngo rero ubashe kwegera aho ngaho. Ubundi ntago ukiri umunyeshuri, ntago bakunze gupfa kubyemera. Ariko muri uko guhuza ati ugomba kwambara, n'andi mahirwe nagize ni uko n'abanyeshuri be abenshi, ubundi haba harimo kompetisiyo cyane, kuko umwarimu nk'uwo abantu benshi bashaka kumurebera, abanyeshuri be benshi bari baragiye mu biruhuko. Sanga amaze iminsi ari kumwe n'abaforomo be, nza kugera ya mahirwe yo kuba ndi kumwe nawe. Nuko amfatira umwanya atangira kunyereka ibintu byose, anyereka ubwonko bwa mbere. Ni umuntu wanyeretse ubwonko bwa mbere, ati dore ubu n'ubwonko, ati dore uko bumeze, dore uko butwikiriye, ati koraho wumve. Nuko inspiration iva aho ngaho. Kwa mara kubaga tukicara tukaganira, icyo gihe hari muri 2007 ndabyibuka. Muri uwo mwaka mu Rwanda mu by'ukuri hari umunyarwanda umwe wari ukirangiza kwiga ibyo kubaga ubwonko, nawe yari akiri gutangira ndetse ibintu bitarajya mu buryo, ngira ngo twageraga sikaneri imwe mu gihugu cyose. Abantu bose bageragezaga gukora ubwo buvuzi babaye ari abanyamahanga bagiye baza gutera inkunga igihugu, ariko nabwo ibyo bakoraga ntago hari plateau technique ihagije. Akambwira ati rero nakubonyemo iki kintu, hari ikintu nakubonyemo cy'uko ushobora kuba neurosurgeon. Akambwira nti ntago ushobora kubivuga gutyo, nkamuha imibare ni mu Rwanda reba ukuntu bimeze gutya, nago ntago bishoboka, nakiga he najya he, ntago bishoboka. Akambwira ati wihaye objectif wabigeraho. Nuko manana nawe ukwezi yambwiye ko mu gihe namazeyo yabaze ibintu bikomeye, n'ubundi ubusanzwe adasanzwe abona. Ambwira ko nagize amahirwe yo kumubona abaga ibintu bikomeye adasanzwe abona, aza kumbera umwarimu mwiza rero wa mbere, ndetse wagiye anampa recommendation mu zindi nzira zose zagiye zikurikiraho. Navuga ko iyo ntambwe ya mbere yafunguye izindi ntambwe zose zagiye zikurikiraho. Kuko navuye muri Sweden ngaruka mu Rwanda, nari ngeze mu wa gatanu wa medicine twiga imyaka itandatu, ntangira kubisoma, ntangira kubitekereza, ariko nabitekereza nkumva ko bidashoboka. Ntangira gushakisha, nza kubona andi mahirwe yo gukora stage ya kabiri, ariko ubwo nari maze kumenya icyo nshaka,
ndavuga nti ndashaka kujya muri neurosurgery njya mu Bwongereza mpura n'abandi barimu nabwo ntangira kubyumva kurushaho ndagaruka ariko nkabona inzira zirafunze ntibishoboka Kuki kuko wabonaga zifunze? mu Rwanda nta shami ryo kubyiga ryari rihari Yego. icyo gihe muri 2009 noneho hari hamaze kuza n'undi waruvuye kwiga muri Afurika y'Epfo ariko bose bakiinstara ubona baracyatangira turacyafite scanner imwe nta biragoye no ndetse no kwiga iryo shami no kuryiga hanze abana b'abahanga ba mbere ndetse n'abana bava mu mafamiya akomeye nibo babasha kubyinjiramo ubwo ngo selection iri high kandi iri competitive cyane no ku bandi bantu navuga nti rero nta mahirwe mfite deja mu Rwanda ntibishoboka hanze banyera imina nabigenza gute ubwo rero nihuse gatoya naje kumva ko ndi mu Bwongereza hari urugaga World Federation of Neurosurgical Societies muri buri gihugu ubundi bakagombye kuba bafite society y'aba neurosurgeon bahakora bagiye bibumbira hamwe rero bakora icyo kintu kiri ku isi kizwi gifite n'amategeko akigenga baje kumenya ko kandi muri Afurika aba bagubwonko badahari bahagije batangira rero gutekereza uburyo ki bateza imbere ubwo buvuzi uwaje kuba umwarimu wanjye wa kabiri akaba ari we watangije ibyo no kwadvocatinga kuri ibyo bintu n'umwarimu w'umwarabu witwa Professor Abtsaramel Khamnishi yaje gushinga center i Rabat muri Maroc iza kwemerwa na World Federation akora curriculum ya education yo kwigisha ihamye ishingiye ku byo abiga hanze biga ariko izana na kondisiyo cyangwa imiterere ya Afurika ku buryo wakigamo ukaba ushobora gukora iwanyu atari ukuvuga ngo wigiye mu buryo kame mu buhambaye cyane uvuga uti ni ntanzabura bya bikoresho nakoreshaga no kuba muri Morocco hari n'ahantu hagati y'i Burayi na Afurika baracyafite nabo abaturage bakenye hari ibitaro bikenye ariko bakagira n'ibindi bitaro bikize cyane bigatuma ubasha kugira exposure kuri ibyo bintu bibiri uko ibintu bikorwa n'ukuntu biteye imbere mu bindi bihugu biteye imbere ariko uko wabasha kwirwanaho uramutse mu bihugu bya Afurika nuko abasha rero gutangira kujya yakira abanyeshuri bavuye mu bihugu bitandukanye nza gutangira kumwandikira ndetse bifata n'igihe kirekire mbere yuko aza kunyemerera muri 2011 nza kubona ubufasha bw'igihugu nuko nagiye kwiga muri Maroc akaba ariho namaze imyaka 5 umaze imyaka 5 muri Maroc byari birangiye cyangwa harahandi wagiye ukomereza ubwo rero namaze nkuko nakubwiye urumva haciyeho Sweden Sweden isa nk'imfunguriye kujya mu Bwongereza Ubwongereza na Sweden buteranyije harimo wa mwarimu wanjye nawe wanyandikiraga recommendation letters bimfungurira kujya muri Morocco of course ngize n'ubufasha bw'igihugu ngize muri Morocco rero ibyo bintu byose sinabibonaga ariko byariteranyije ahubwo ugasanga bimpaye CV iri heavy kurusha n'abanyeshuri bo babaye muri Morocco nuko byampaye ubertire cyane ndiga bituma noneho mpatana no kurushaho shiduka nabo muri Maroko nsigaye mbarusha ariko ntago byafashe imyaka myinshi nuko ngenda mbona noneho andi mastage yagiye akurikiraho aho naje kubona stage y'igihe gitoya cy'amezi atatu aho namaze igihe Boston ku bitaro byitwa Brigham and Women Hospital abishamikiye kuri University izwi ya Harvard ubundi nzakongera noneho kubona icyo bita fellowship ubundi iyo umuntu arangije kwispecializa no kuba wahisemo agacuziga nk'uko nizemo kubaga ubwonko n'umugongo ubyiga byose ari general ariko mu ishami ryacu harimo byibuze nk'ibyiciro bitandatu hari ababaga ibibyimba hari ababaga umugongo gusa hari ababaga abana hari ababaga abantu bavuye mu mutwe ushobora guhitamo none wakandi kiciro kurushaho ukakimenyereza kurushaho ari byo bita gukora fellowship ushobora gukora igihe cy'umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri nayo narayihatanye kuri University ya Toronto aho bakira ubundi abakandida babiri ku isi hose nanjye nza kuyibona ariho namaze umwaka kuva muri 2017 kugeza 2018 no ku rwa rugendo natangiye navuga kuva muri 2017 nkurikirana icyo kintu ko rwarangiye yego aho muri fellowship wafasha kahe gace muri fellowship niho nafashe noneho kwimenyereza
kubaga ibibyimba by'ubwonko kurushaho no kubaga ahantu twita skull base, ni nkaho navuga mu ntimba y'ubwonko ahantu hagoye cyane kuhagera, haba ubundi mitsi cyane cyane ikomeye iva ku bwonko, usanga ari cyo gice gikomeye cyane mu ishami ryacu, giteye imbere mu bindi bihugu ariko kitaratera imbere cyane mu bihugu byacu. Niba nkumva neza, wakundaga kwiha ibintu bikomeye apana gufata ibintu byoroshye? Nagiye niha ibintu bikomeye nkavuga nti kubera iki ntabigeraho. Ntabwo nzi niba ari uko gutekereza ko mvuye mu Rwanda, mvuye muri Afurika, ni umukobwa ariko nanjye nabigeraho nkabihatana kandi nkaza gusanga ndi kuri ni bimwe ndetse na niva irenze wenda abandi twiganye. Urugero naguha, ndi muri Canada nibwo natangiye gusa nk'utegereza nkasubiza amaso inyuma, nkaho twaba twicaye mu cyumba nkabona ko ndi umukobwa kandi ni umwirabura kandi ari njye njyenyine ufite navuga imyigire iturutse muri Afurika, bigasa nk'ibinteye ubwoba ariko nkavuga ntibyiri byose kuba nicaye aha ngaha ndabimerita. Narabikoreye kandi ngasanga ntari inyuma y'abandi, nabo narabafashe. Rero niyo mpamvu uvuga nti iyo ushyizeho ikintu ubushake no kubikunda n'ubumenyi ukawugerageza gufasha ubumenyi bwose baguhaye, ibyo utazi ukabyiga, kuko hari ibintu byinshi wenda dushobora kuba tutazi kubera ko bitigishwa cyangwa nta accessibility tubifiteho, ariko ushobora guhura n'abandi barimu bashaka kubikwigisha. Nacyo abarimu uhuye nabo bambere ingenzi cyane. Abarimu nagiye mpura nabo